Ariko warangiza reba nk'ibyo bintu bya mama Isimbi ubuzana amahangaha. Njye ndimo ndakubaza, uzamusobanurira icyo umusabye? Usobanura ibiki ko hari umuntu ariho kandi wowe ubizi? Njye nta muntu ngomba ibisobanuro. Ibintu bya mama Iribagiza ni ibiki ko ntabyo nzi igihe? Ibintu bya mama Iribagiza uba urimo kuzana ahangaha. Rugema, mana yanjye we, Ruge, ugiye kuzatuma nsara. None se uzatuma nsara ibyo bintu bivanaho ubundi? Ibya mama Iribagiza njyewe ndabizi neza ko ahari. Mukanambara afite umujinya w'umuranduranzuzi. Uwo mujinya murumuna we niwe uri gukomeza atuma uzamuka. Ati iki rero mama, uri kubona yuko Mukanambara kuba afite umujinya n'uwa mama Iribagiza. Bari kumubwira ngo iri mama Iribagiza yabonetse, mama Iribagiza bamenya ahantu ari. Mukanambara akavuga ati mama Iribagiza okay, kuba yabonetse kubera iki Rugema imyaka twabanye yose Rugema atigeze abimbwira. Noneho Fabiola akahita aryungamo avuga ngo kandi ndabizi uburyo Rugema ari gapfizi, ntabwo yamarana iyo myaka n'icyo gihe cyose akibana afite mama Iribagiza gutya. Oya, ashobore kuba ari umugore we, ashobore kuba ari umugore we wa gatatu, ahubwo ni uwa kane. Fabiola ni umugore wa Rugema, Mukanambara ni umugore wa Rugema, mama Kanyana ni umugore wa Rugema, ni uwa kane. Reka twizere yuko abo ngabo ari bo tuzi, abo tutazi. Rero ibyo ngibyo akaba ari byo Fabiola ashingira avuga ati kuko nyine nawe baryamanye, kuko nawe yamukuriyemo inda. Nibyo rero avuga ati Rugema kubera ari gapfizi ashobora kuba nuriya ari umugore we, yaramugize umugore we. None icyo batazi, ntabwo bazi ko noneho Rugema uwo mugore we, uwo mugore mama Iribagiza yanarenze kumugira umugore we, noneho baranabyarana, bafite umwana uri mu myaka 7. Urabona yuko Mukanambara yagize umujinya avuga ngo nzamwica. Azamwica koko? Rugema uri kubona koko yapfa kwicwa na Mukanambara? Azamwica binyujije mu kumuroga se iki? Kuko turi kwibaza ngo ese ubundi yamwica gute? Mama Iribagiza afite umujinya avuga ati Iribagiza yantwariye umugabo, kuko Rugema yavugaga ngo ari agakobwa ka Iribagiza narakanze ariko kaba gakomeza kanyizirikaho. Urwo ni urwango wahise ashyira hagati ya Iribagiza na nyina. Ikindi, mama Kanyana ari gukoresha uko ashoboye akagenda aha amakuru Rugema, amakuru Rugema atarazi, akabona ari mama Kanyana yamuhaye. Ba Mukanambara bari muri ibi ngo nitumenya ngo ko watubeshye, ngo nitumenya. Ukabona yuko mama Kanyana ari kwitwara neza cyane imbere ya Rugema. Uri kubona rero mama Kanyana ntabwo azishimira kubona ibiriya ba Mukanambara bari kuvuga ngo bamwica. Hoya, azamurwanira ishyaka kugeza igihe wenda yamusigarana wenyine, kuko mama Kanyana yaje abwira yuko abwira Rugema ngo bahamenye, kandi bafite gahunda yo kujyayo vuba. Ibyo ngibyo ntabwo bari babimubwiye ba Mukanambara, bamubwire ngo Fiston yaje ahangaha, amaze kuza ahangaha atubwira yuko bakamarade baje, bamaze kuza bazana ifoto bayiha Iribagiza, ifoto ya nyina, banamubwira yuko bamenye ahantu aherereye, kandi banamubwira yuko bagomba kugenda bakamenya neza bagasubirayo vuba. Ibyo ngibyo ntabyo bamubwiye, ahubwo bo bari kwita bavuga ngo nitumenya ko Rugema yatubeshye, nitumenya yuko yadushukaga, yatubwiraga ko nahazi kandi ahazi, nicyo kizatuma tumwica. Fabiola akabihiga gutyo, none na Mukanambara yatangiye kubihiga gutyo. Ariko ni urwango Fabiola ari gushyiramo Mukanambara. Buriya iyo abantu ari babiri bakunda umuntu umwe, bose baba bavugana ibibi kugira ngo umwe amwange asigarane n'undi. Ibyo rero bishobora kuba ari byo Fabiola ari kubwira Mukanambara, ibibi bya Rugema, kugira ngo Mukanambara mwange, noneho Fabiola abe yamwegukana. Ariko icyo atazi, ntabwo azi ko mama Kanyana nawe ari kuvuga ibibi byabo kugira ngo Rugema bange asigarane na mama Kanyana. Ese uri kubona bakamarade baragira ku ntego yabo? Abahungu ba Rugema bacyashije imihoro bavuga ati tugomba kurinda irondo, ntabwo bari abahungu bongera kuza, ndavuga Emile na kamarade, ngo batere urugo rwacu, ngo baze ngo bashaka ngo mama Iribagiza. Mukanambara afite umujinya w'umuranduranzuzi. Uwo mujinya murumuna we niwe uri gukomeza atuma uzamuka. Ati iki rero mama, uri kubona yuko Mukanambara kuba afite umujinya n'uwa mama Iribagiza. Bari kumubwira ngo iri mama Iribagiza yabonetse, mama Iribagiza bamenya ahantu ari. Mukanambara akavuga ati mama Iribagiza okay, kuba yabonetse kubera iki Rugema imyaka twabanye yose Rugema atigeze abimbwira. Noneho Fabiola akahita aryungamo avuga ngo kandi ndabizi uburyo Rugema ari gapfizi, ntabwo yamarana iyo myaka n'icyo gihe cyose akibana afite mama Iribagiza gutya. Oya, ashobore kuba ari umugore we, ashobore kuba ari umugore we wa gatatu, ahubwo ni uwa kane. Fabiola ni umugore wa Rugema, Mukanambara ni umugore wa Rugema, mama Kanyana ni umugore wa Rugema, ni uwa kane. Reka twizere yuko abo ngabo ari bo tuzi, abo tutazi. Rero ibyo ngibyo akaba ari byo Fabiola ashingira avuga ati kuko nyine nawe baryamanye, kuko nawe yamukuriyemo inda. Nibyo rero avuga ati Rugema kubera ari gapfizi ashobora kuba nuriya ari umugore we, yaramugize umugore we. None icyo batazi, ntabwo bazi ko noneho Rugema uwo mugore we, uwo mugore mama Iribagiza yanarenze kumugira umugore we, noneho baranabyarana, bafite umwana uri mu myaka 7. Urabona yuko Mukanambara yagize umujinya avuga ngo nzamwica. Azamwica koko? Rugema uri kubona koko yapfa kwicwa na Mukanambara? Azamwica binyujije mu kumuroga se iki? Kuko turi kwibaza ngo ese ubundi yamwica gute? Mama Iribagiza afite umujinya avuga ati Iribagiza yantwariye umugabo, kuko Rugema yavugaga ngo ari agakobwa ka Iribagiza narakanze ariko kaba gakomeza kanyizirikaho. Urwo ni urwango yahise ashyira hagati ya Iribagiza na nyina. Ikindi, mama Kanyana ari gukoresha uko ashoboye akagenda aha amakuru Rugema, amakuru Rugema atarazi, akabona ari mama Kanyana yamuhaye. Ba Mukanambara bari muri ibi ngo nitumenya ngo ko watubeshye, ngo nitumenya. Ukabona yuko mama Kanyana ari kwitwara neza cyane imbere ya Rugema. Uri kubona rero mama Kanyana ntabwo azishimira kubona ibiriya ba Mukanambara bari kuvuga ngo bamwica. Huya azamurwanira ishyaka kugeza igihe wenda yamusigarana wenyine, kuko mama Kanyana yaje abwira yuko abwira Rugema ngo bahamenye, kandi bafite gahunda yo kujyayo vuba. Ibyo ngibyo ntabwo bari babimubwiye ba Mukanambara, bamubwire ngo Fiston yaje ahangaha, amaze kuza ahangaha atubwira yuko bakamarade baje, bamaze kuza bazana ifoto bayiha Iribagiza, ifoto ya nyina, banamubwira yuko bamenye ahantu aherereye, kandi banamubwira yuko bagomba kugenda bakamenya neza bagasubirayo vuba. Ibyo ngibyo nabyo bamubwiye, ahubwo bo bari kwita bavuga ngo nitumenya ko Rugema yatubeshye, nitumenya yuko yadushukaga, yatubwiraga ko ntahazi kandi ahazi, nicyo kizatuma tumwica. Fabiola akabihiga gutyo, none na Mukanambara yatangiye kubihiga gutyo. Ariko ni urwango Fabiola ari gushyiramo Mukanambara. Buriya iyo abantu ari babiri bakunda umuntu umwe, bose baba bavugana ibibi kugira ngo umwe amwange asigarane n'undi. Ibyo rero bishobora kuba ari byo Fabiola ari kubwira Mukanambara ibibi bya Rugema, kugira ngo Mukanambara mwange, noneho Fabiola abe yamwegukana. Ariko icyo atazi, ntabwo azi ko mama Kanyana nawe ari kuvuga ibibi byabo kugira ngo Rugema bange asigarane na mama Kanyana. Ese uri kubona bakamarade baragira ku ntego yabo? Abahungu ba Rugema bacyashije imihoro bavuga ati tugomba kurinda irondo, ntabwo bari abahungu bongera kuza, ndavuga Emile na Kamarade, ngo batere urugo rwacu, ngo baze ngo bashaka ngo mama Iribagiza. Mukanambara afite umujinya w'umuranduranzuzi. Uwo mujinya murumuna we niwe uri gukomeza atuma uzamuka. Ati iki rero mama, uri kubona yuko Mukanambara kuba afite umujinya n'uwa mama Iribagiza. Bari kumubwira ngo iri mama Iribagiza yabonetse, mama Iribagiza bamenya ahantu ari. Mukanambara akavuga ati mama Iribagiza okay, kuba yabonetse kubera iki Rugema imyaka twabanye yose Rugema atigeze abimbwira. Noneho Fabiola akahita aryungamo avuga ngo kandi ndabizi uburyo Rugema ari gapfizi, ntabwo yamarana iyo myaka n'icyo gihe cyose akibana afite mama Iribagiza gutya. Oya, ashobore kuba ari umugore we, ashobore kuba ari umugore we wa gatatu, ahubwo ni uwa kane. Fabiola ni umugore wa Rugema, Mukantabana ni umugore wa Rugema, mama Kanyana ni umugore wa Rugema, ni uwa kane. Reka twizere yuko abo ngabo ari bo tuzi, abo tutazi. Rero ibyo ngibyo akaba ari byo Fabiola ashingira avuga ati kuko nyine nawe baryamanye, kuko nawe yamukuriyemo inda. Nibyo rero avuga ati Rugema kubera ari gapfizi ashobora kuba nuriya ari umugore we, yaramugize umugore we. Noneho icyo batazi, ntabwo bazi ko noneho Rugema uwo mugore we, uwo mugore mama Iribagiza yanarenze kumugira umugore we, noneho baranabyarana, bafite umwana uri mu myaka 7. Urabona yuko Mukantabana yagize umujinya avuga ngo nzamwica. Azamwica koko? Rugema uri kubona koko yapfa kwicwa na Mukantabana? Azamwica binyujije mu kumuroga se iki? Kuko turi kwibaza ngo ese ubundi yamwica gute? Mama Iribagiza afite umujinya avuga ati Iribagiza yantwariye umugabo, kuko Rugema yavugaga ngo ari agakobwa ka Iribagiza narakanze, ariko kaba gakomeza kanyizirikaho. Urwo ni urwango yahise ashyira hagati ya Iribagiza na nyina. Ikindi, mama Kanyana ari gukoresha uko ashoboye akagenda aha amakuru Rugema, amakuru Rugema atarazi, akabona ari mama Kanyana yamuhaye ba Mukantabana bari muri ibi ngo nitumenya ngo ko watubeshye, ngo nitumenya. Ukabona yuko mama Kanyana ari kwitwara neza cyane imbere ya Rugema. Uri kubona rero mama Kanyana ntabwo azishimira kubona ibiriya ba Mukantabana bari kuvuga ngo bamwica, hoya azamurwanira ishyaka kugeza igihe wenda yamusigarana wenyine. Kuko mama Kanyana yaje abwira yuko abwira Rugema ngo bahamenye, kandi bafite gahunda yo kujyayo vuba. Ibyo ngibyo ntabwo bari babimubwiye ba Mukantabana, bamubwire ngo Fisito yaje ahangaha, amaze kuza ahangaha atubwira yuko bakamarade baje, bamaze kuza bazana ifoto bayiha Iribagiza, ifoto ya nyina, banamubwira yuko bamenye ahantu aherereye, kandi banamubwira yuko bagomba kugenda bakamenya neza bagasubirayo vuba. Ibyo ngibyo ntabyo bamubwiye, ahubwo bo bari kwita bavuga ngo nitumenya ko Rugema yatubeshye, nitumenya yuko yadushukaga, yatubwiraga ko ntahazi kandi ahazi, nicyo kizatuma tumwica. Fabiola akabihiga gutyo, none na Mukantabana yatangiye kubihiga gutyo. Ariko ni urwango Fabiola ari gushyiramo Mukantabana. Buriya iyo abantu ari babiri bakunda umuntu umwe, bose baba bavugana ibibi kugira ngo umwe amwange asigarane n'undi. Ibyo rero bishobora kuba ari byo Fabiola ari kubwira Mukantabana ibibi bya Rugema, kugira ngo Mukantabana mwange, noneho Fabiola abe yamwegukana. Ariko icyo atazi, ntabwo azi ko mama Kanyana nawe ari kuvuga ibibi byabo kugira ngo Rugema bange asigarane na mama Kanyana. Ese uri kubona bakamarade baragira ku ntego yabo? Abahungu ba Rugema bacyashije imihoro bavuga ati tugomba kurinda irondo, ntabwo bari abahungu bongera kuza, ndavuga Emile na kamarade, ngo batere urugo rwacu, ngo baze ngo bashaka ngo mama Iribagiza. Mukantabana afite umujinya w'umuranduranzuzi. Uwo mujinya murumuna we niwe uri gukomeza atuma uzamuka. Ati iki rero mama, uri kubona yuko Mukantabana kuba afite umujinya n'uwa mama Iribagiza. Bari kumubwira ngo mama Iribagiza yabonetse, mama Iribagiza bamenye ahantu ari. Mukantabana akavuga ati mama Iribagiza okay, kuba yabonetse kubera iki Rugema imyaka twabanye yose Rugema atigeze abimbwira. Noneho Fabiola akahita aryungamo avuga ngo kandi ndabizi uburyo Rugema ari gapfizi, ntabwo yamarana iyo myaka n'icyo gihe cyose akibana afite mama Iribagiza gutya. Oya, ashobore kuba ari umugore we, ashobore kuba ari umugore we wa gatatu, ahubwo ni uwa kane. Fabiola ni umugore wa Rugema, Mukantabana ni umugore wa Rugema, mama Kanyana ni umugore wa Rugema, ni uwa kane. Reka twizere yuko abo ngabo ari bo tuzi, abo tutazi. Rero ibyo ngibyo akaba ari byo Fabiola ashingira avuga ati kuko nyine nawe baryamanye, kuko nawe yamukuriyemo inda. Nibyo rero avuga ati Rugema kubera ari gapfizi ashobora Kuba nuriya ari umugore we, yaramugize umugore we. Noneho icyo batazi, ntabwo bazi ko noneho Rugema uwo mugore we, uwo mugore mama Iribagiza, yanarenze kumugira umugore we, noneho baranabyarana, bafite umwana uri mu myaka 7. Urabona yuko Mukantambara yagize umujinya avuga ngo nzamwica. Azamwica koko? Rugema uri kubona koko yapfa kwicwa na Mukantambara? Azamwica binyujije mu kumuroga se iki? Kuko turi kwibaza ngo ese ubundi yamwica gute? Mama Iribagiza afite umujinya avuga ati Iribagiza yantwariye umugabo, kuko Rugema yavugaga ngo ari agakobwa ka Iribagiza narakanze, ariko kaba gakomeza kanyizirikaho. Urwo ni urwango wahise ashyira hagati ya Iribagiza na nyina. Ikindi, mama Kanyana ari gukoresha uko ashoboye akagenda aha amakuru Rugema, amakuru Rugema atarazi, akabona ari mama Kanyana uyamuhaye. Ba Mukantambara bari muri ibi ngo nitumenya ngo kwatubeshye, ngo nitumenya. Ukabona yuko mama Kanyana ari kwitwara neza cyane imbere ya Rugema. Uri kubona rero mama Kanyana ntabwo azishimira kubona ibiriya ba Mukantambara bari kuvuga ngo bamwica. Huya azamurwanira ishyaka kugeza igihe wenda yamusigarana wenyine, kuko mama Kanyana yaje abwira yuko abwira Rugema ngo bahamenye, kandi bafite gahunda yo kujyayo vuba. Ibyo ngibyo ntabwo bari babimubwiye ba Mukantambara, bamubwire ngo Fiston yaje ahangaha, amaze kuza ahangaha atubwira yuko ba kamarade baje, bamaze kuza bazana ifoto bayiha Iribagiza, ifoto ya nyina, banamubwira yuko bamenye ahantu aherereye, kandi banamubwira yuko bagomba kugenda bakamenya neza bagasubirayo vuba. Ibyo ngibyo ntabyo bamubwiye, ahubwo bo bari kwita bavuga ngo nitumenya ko Rugema yatubeshye, nitumenya yuko yadushukaga, yatubwiraga ko ntahazi kandi ahazi, nicyo kizatuma tumwica. Fabiola akabihiga gutyo, none na Mukantambara yatangiye kubihiga gutyo. Ariko ni urwango Fabiola ari gushyiramo Mukantambara. Buriya iyo abantu ari babiri bakunda umuntu umwe, bose baba bavugana ibibi kugira ngo umwe amwange asigarane n'undi. Ibyo rero bishobora kuba ari byo Fabiola ari kubwira Mukantambara, ibibi bya Rugema, kugira ngo Mukantambara mwange, noneho Fabiola abe yamwegukana. Ariko icyo atazi, ntabwo azi ko mama Kanyana nawe ari kuvuga ibibi byabo kugira ngo Rugema bange asigarane na mama Kanyana. Ese uri kubona ba kamarade baragera ku ntego yabo? Abahungu ba Rugema batyashije imihoro bavuga ati tugomba kurinda irondo, ntabwo bari abahungu bongera kuza, ndavuga Emile na kamarade, ngo batere urugo rwacu, ngo baze ngo bashaka ngo mama Iribagiza. Mukantambara afite umujinya w'umuranduranzuzi. Uwo mujinya murumuna we niwe uri gukomeza atuma uzamuka. Ati iki rero mama, uri kubona yuko Mukantambara kuba afite umujinya n'uwa mama Iribagiza. Bari kumubwira ngo iri mama Iribagiza yabonetse, mama Iribagiza bamenya ahantu ari. Mukantambara akavuga ati mama Iribagiza okay, kuba yabonetse, kubera iki Rugema imyaka twabanye yose Rugema atigeze abimbwira? Noneho Fabiola akahita aryungamo avuga ngo kandi ndabizi uburyo Rugema ari gapfizi, ntabwo yamarana iyo myaka n'icyo gihe cyose akibana afite mama Iribagiza gutya. Oya, ashobore kuba ari umugore we, ashobore kuba ari umugore we wa gatatu, ahubwo ni uwa kane. Fabiola ni umugore wa Rugema, Mukantambara ni umugore wa Rugema, mama Kanyana ni umugore wa Rugema, ni uwa kane. Reka twizere yuko abo ngabo ari bo tuzi, abo tutazi. Rero ibyo ngibyo akaba ari byo Fabiola ashingira avuga ati kuko nyine nawe baryamanye, kuko nawe yamukuriyemo inda. Nibyo rero avuga ati Rugema kubera ari gapfizi, ashobora kuba nuriya ari umugore we, yaramugize umugore we. None icyo batazi, ntabwo bazi ko noneho Rugema uwo mugore we, uwo mugore mama Iribagiza, yanarenze kumugira umugore we, noneho baranabyarana, bafite umwana uri mu myaka 7. Urabona yuko Mukantambara yagize umujinya avuga ngo nzamwica. Azamwica koko? Rugema uri kubona koko yapfa kwicwa na Mukantambara? Azamwica binyujije mu kumuroga se iki? Kuko Turi kwibaza ngo ese ubundi yamwica gute? Mama Iribagiza afite umujinya avuga ati Iribagiza yantwariye umugabo, kuko Rugema yavugaga ngo ari agakobwa ka Iribagiza narakanze ariko kaba gakomeza kanyizirikaho. Urwo ni urwango wahise ashyira hagati ya Iribagiza na nyina. Ikindi mama Kanyana ari gukoresha uko ashoboye akagenda aha amakuru Rugema atarazi, akabona ari mama Kanyana yamuhaye. Ba Mukanambara bari muri ibi ngo nitumenya ngo ko watubeshye, ngo nitumenya. Ukabona yuko mama Kanyana ari kwitwara neza cyane imbere ya Rugema. Uri kubona rero mama Kanyana ntabwo azishimira kubona ibiriya ba Mukanambara bari kuvuga ngo bamwica, hoya azamurwanira ishyaka kugeza igihe wenda yamusigarana wenyine, kuko mama Kanyana yaje abwira yuko abwira Rugema ngo bahamenye, kandi bafite gahunda yo kujyayo vuba. Ibyo ngibyo ntabwo bari babimubwiye ba Mukanambara, bamubwire ngo Fiston yaje ahangaha, amaze kuza ahangaha atubwira yuko bakamarade baje, bamaze kuza bazana ifoto bayiha Iribagiza, ifoto ya nyina, banamubwira yuko bamenye ahantu aherereye, kandi banamubwira yuko bagomba kugenda bakamenya neza bagasubirayo vuba. Ibyo ngibyo nabyo bamubwiye, ahubwo bo bari kwita bavuga ngo nitumenya ko Rugema yatubeshye, nitumenya yuko yadushukaga, yatubwiraga ko nahazi kandi ahazi, nicyo kizatuma tumwica. Fabiola akabihiga gutyo, none na Mukanambara yatangiye kubihiga gutyo. Ariko ni urwango Fabiola ari gushyiramo Mukanambara. Buriya iyo abantu ari babiri bakunda umuntu umwe, bose baba bavugana ibibi kugira ngo umwe amwange asigarane n'undi. Ibyo rero bishobora kuba ari byo Fabiola ari kubwira Mukanambara ibibi bya Rugema, kugira ngo Mukanambara mwange, noneho Fabiola abe yamwegukana. Ariko icyo atazi, ntabwo azi ko mama Kanyana nawe ari kuvuga ibibi byabo kugira ngo Rugema bange asigarane na mama Kanyana. Ese uri kubona bakamarade baragira ku ntego yabo? Abahungu ba Rugema bacyashije imihoro bavuga ati tugomba kurinda irondo, ntabwo bari abahungu bongera kuza, ndavuga Emile na Kamarade, ngo batere urugo rwacu, ngo baze ngo bashaka ngo mama Iribagiza.